aha hantu rero ndabona yaba ari twebwe yaba ari bo hari gya satani yadutera twese wenda hakagira uhatu ubuzima ariko ba batemaga ibiti bavuga ngo ntago twaba twaratanza yacu ngo noneho twamara gutanga yacu ngo dutaye nta kazi dukoze nanjye narababwiye nti nse niyo mpamvu mwazanye macaki mukazana n'imihoro kugira ngo muze mukore ibi bintu nibi bintu byo byakoze 94 ntago mubizi nkaba nzira ko ngo navuze ko ngo nzagurisha ngo tukwishyura imitungo dusabwa bari baranze kuyishyura ngo ntibashaka kwishyura abatutsi ngo ibyo babahaye barabiriye bikavurwa na muramukazi wanjye Godereve ni mujyana mama Martine ndetse n'umugore we batuye mu murenge wa Shorongi mu karere ka Rulindo bakomeje gutabaza nyuma yuko mu masaha saa 2 z'igitondo baje guterwa n'abanyerondo bari kumwe n'abandi bari bambaye imyenda ya gisivili bitwaje imihoro ndetse n'ibiti nkuko basobanura uko byagenze kugira ngo bashobore kuba baterwa n'aba banyerondo ndetse bakomeza bagira n'icyo basaba kibazo mfite ntano ndi kuburana n'abavandimwe ariko maze iminsi ari njye uhayobora ari njye uhakoresha ikigaragara harimo ibintu by'akagambane njyewe ibi bitero bimaze iminsi itatu bwa mbere navuye hari mvuye kwahira naraje nsanga ishyamba baryararitse bamare kuryararika ndaza ubwo ndavuga ntariko se irishyamba rimo kwararikwa nandi noneho ubwo ngubwo hari harimo agahungu kamwe ariko mbona noneho ntambitse nje hano hirya kure ako ariho bari nsanga umuko wacu muhinyuza na Godereva na mukeba wanje noneho ndavuga nti se ntaho ngaho mwahinze mwahahawe nandi ngo ni mukwacu birangije umuko wacu agiye kuvuga ngo mva imbere ngo cyangwa ngo ngutere macake cyari kirimo umugabo muhinyuza kiri kumwe n'aba bakozi barimo gutemamo ibiti hano barangije bagiye babwira abana ngo nibakingure barakingura bajya mu nzu bica n'igikoni intuza ingufuri birangiye bajya mu nzu ngo bajya kureba munsi y'igitanda ngo ibiti bihari noneho abana bageze ubwoba babonye n'iyo mihoro bafite n'ukuntu babakinguje inzu abana birukase ndaza nsanga ntabahari bishingikirije ko uwo muramu wanjye afite undi w'umuyobozi nawe uvuga ntihagire usubiraho kubera byawe bikiri mu rubanza ngira umvaga twese ntawe ari kugomba kubitema bagiye mu nzu batwaramo 200,000 batwara n'ibiti byari biri mu rugo kandi nari ndi hafi nababwiye bategereze nze mbibaye turasaba ko rwose pe mwaturenganura nk'abayobozi nk'ubu na mudugudu yaravuze ngo n'abaturage bari bahari ngo iyo abantu bitanga ifuni ngo ubu ngo bakaburana n'intumbi icyo kintu cyarambabashe kugezana n'ubu kugira ngo basaba nankingurire n'inzu ari byo bibasa twicaye mudugudu yaravuze ngo banyice hari abantu babivugiye haraguri iwanjye iby'iki kibazo kandi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturage batuye muri aka gace bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zisumbuye kugira ngo gishobore kuba cyakemuka ngo kuko nikidakemuka hazagira uhagwa iki kibazo uko nkizi uyu mugabo ni umuturanyi wanjye yahuye n'ikibazo baza kumwishyuza imitungo kandi imitungo yasahuye se yasahuye na mukuru we uyu numva ko yari umurwayi wo mu mutwe icyo gihe mu ntambara bamukingirana ariko kubera ko babimwanditseho ngo umutungo rusange utaburanwa yahisemo kugira ngo atange ibye yishyure bamajije kumva ko yishyuye kandi aribo bamugiriye inama yo kugira ngo abwire umugore ajye kuzana amafaranga iwabo babonye amafaranga yayazanye barisubira bahuguza uyu nguyu ngo ntago ari mu ntekeshwa ye ndambi ni kugira ngo bakunde babimwambure kuko impamvu vuga ko ari ndambi bose baratekeshejwe iri shyamba nasanze ari uritemesha ntawe arigabana nawe ubwo rero ni ndambi yo kugira ngo bakomeze bamurindagize ejo bundi bamaje gutema iri shyamba urabona ahantu hirya hari abahinze umugore yaraje muramu agiye kumubwira ngo ntuneze shitani nagukoma macaki mu mutwe abaturage barumvaga ngo nkagenda nkajya kurya impungure ageze ngo aragana hirya arakurura igiti umugabo wabo arangije afata inkoni yatanyerezwa n'igiti baramutsinzemo ndamubwira nti wa mugabo we urashaka gusubira muri gereza ubwo yari yarafunzwe azira jenoside ni mugiye ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Gitwe ariwe Habumugisha Fabien bivugwa yuko ariwe watanze uburenganzira bwo kuba ibi biti byatemwa ndetse n'iki kibazo bikavuga ko ariwe ugifite mu maboko ye maze nawe adusubizanya ubwishongozi bwinshi yinyuraguramo asobanura iby'iki kibazo agira ati n'abanyamuryango nta wundi muntu wo ku ruhande wagiye ibyo biti rero kubitema ntabwo ari ibyo bihaye
naho bahererwa uburenganzira n'itegeko. Ese bafite ibyangombwa bemerera byo kubitema, tugiye kubijyanye n'amabwiriza yo gutema ibiti. Wendi icyo ngicyo ubwacyo batubaza ni kimwe nuko na mujyanama ajya guhurusa ngo abanyamakuru sinzi uko yabigenje, nawe ubwe yabisaruraga naguhakanire ko atabitemye. Wese yari afite icyangombwa. Byakunaniye kugikemura. Yes, banze kumvikana, twarabumvikanishije birananirana. Mbohereza mu nzego zisumbuye, zidusumbye. Kiragenda kijya ku kagari. Icyo kibazo twakivuzemo cy'umutekano mukeya cy'uwo mugabo. Niba yumva rero wenda baramuryamiye ukuri, inzego zirakurikirana. Hari inzego z'umudugudu, hari akagari, hari umurenge, hari polisi, hari RIB, hari n'urwego rw'igihugu cyangwa inkiko. Abaturage muri kumwe bande, ninjye mfite uburenganzira bwo gutumira abaturage. Akimara kudutangariza ibi ngibi ku murongo wa telefoni, twese tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Shyorongi ariwe Buhoro Rodrigue, maze nawe atubwira ko iki kibazo atarakizi, gusa agiye kuba yagikurikirana mu maguru mashya. Ibyo ahubwo ngo wasangana bifite mu ruhare. Reka nze nshake umuntu uri hejuru aho ngaho abimfashe. Aya makuru ntabwo nigeze nyamenya rwose. Ukurikije imyitwarire y'inzego z'ibanze zirimo iz'umudugudu ndetse n'iz'akagari, ntawatinya kuvuga ko harimo ruswa. Ndetse akaba ari bamwe mu baturage bavuze ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo bishobore kuba byakemuka. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Rulindo mu murenge wa Shyorongi. Ni mu mihanda igiye itandukanye iherereye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka, yose yagiye yangirika, aho abaturage bavuga ko imodoka zajyaga zibazanira ibiribwa hano mu isantere ngo ubu ngubu zitakihaza kubera imihanda yangiritse. Vanga ukajya kwitaba ukagira ku cyapa. Ikibazo gifite ni ugucukuka, kubwo ni imodoka yaheramo igakora impanuka. Nayikihanyura. Ingaruka dufite ni nyinshi. Kubera ko nta muhanda dufite ugera mu isantere, tubona ibintu biduhenze kubera ko nta muhanda dufite. Nta moto zihanyura kubera umuhanda mubi, nta modoka zihanyura kubera umuhanda mubi, natwe ubwacu kugenda biratubangamira. Hihanyuraga imodoka zizanywa mu giturage, zizanye nk'ibikoresho abantu bubaka, zizajya mu mabuye, zizana n'imicanga. Ikibazo cy'ura muhanda no kwitaba, iyo imvura yaguye harasibamo. Ariko kugira ngo imodoka zahace ntago ihanyura, nta modoka ihanyura, natwe no kugenda turi igitamo. Bakomeza bifuza ko akarere ka Nyamagabe kabafasha kakaba kabakorera iyi mihanda, ngo byibura nta na VUP igiza ngo ibe yabafasha, ngo kandi mu yindi mirenge ho ngihakorera. Dukorera neza rwose, Kagame Paul akaduteza imbere nk'abantu bose. Buri kintu twifuza nuko mwe twakwiteza imbere, mukaduteza imbere natwe, mukadukorera umuhanda. Ku ruhande rwa Habimana Tade, ni umuyobozi wungirije mu karere ka Nyamagabe, yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo ngo kitari aha ngaha mu murenge wa Gasaka gusa ngo ku bufatanye n'abandi bafatanyabikorwa bari kugenda bagenzura imihanda yagiye yangirika bakaba bayisana. Ntabwo wenda ikibazo cy'imihanda tugifite mu murenge wa Gasaka gusa, ni ikibazo dufite mu karere hose, ahubwo turimo turarebera no mu yindi mirenge nabo tubafashe abatabonaga uko bagenderanirana n'uyu murenge w'umujyi. Abaturage bakomeza bavuga ko ngo nta na moto ipfa kugera muri iyi santere, ngo bitewe n'imiterere y'iyi mihanda, bityo ngo no kujya guhaha bavuye muri iyi santere yabo bajya gushaka ahandi bakura ibyo kurya, ngo nabyo bikomeje kugenda bibagora. Nje ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u Rwanda. Imyaka isaga itatu irashize, bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Cyunuzu, umurenge wa Gatori ho mu karere ka Kirehe, bijejwe n'ubuyobozi bw'akarere guhabwa umuriro w'amashanyarazi, nyamara kugeza ubu baracyacana buji nk'uko babyivugira. Bagasaba ko bakorerwa ubuvugizi kuko iki kibazo cy'uko atagira umuriro w'amashanyarazi kibabangamiye mu iterambere ryabo. Iyo uwo mudugudu dutuyemo nta muriro ufite, umuriro waduciyeho mbese muri makeya. Twasabaga mutuvuganire umuriro tugereho nk'abaturage. N'abayobozi baravuga ngo akarere karacyabikurikirana umuriro bazawubona. N'imbogamizi ntizabura, kuyibona mugenzi wacanye wa udacanye ntabwo byabura kubenda ikibazo. Ari nabwo bwa bujura mugani, ari aho buhera buba. Umuntu ntabwo azaca iwawe ntahataka, naza kukwiba uzasohoka na telefone ko azaba yakubonye, ariko ntiwabasha kumubona. Ariko ufite uwo muriro wabasha kugera kumubona. Inzego z'ubuyobozi mu by'ukuri kuri iki kintu kijyanye, turabasaba ko wenda badufasha kugira ngo tubone umuriro, tubone amashanyarazi,
nta muriro ko kuhari hari uduce tudafite umuriro ni mu gihumya bangacinwe ko rwo murenge wa Gatori hakiza mu ngaderita garuka kuri iki kibazo ku murongo wa telefone yavuze ko gahunda yo kwegereza abaturage umuriro irimbanyije asaba abaturage kwihangana ngo kuko hari gahunda yo kubaha mu gihe cyavu niho tugifite akabazo umuriro nawo urahari mu tugari dutandatu tugize umurenge wa Gatore ariko imidugudu ya kagari bita Curazo imidugudu itatu turayifite itarageramo umuriro aho ngaho n'indi midugudu mike yo mu tugari twa Nyamiryango Cyunuzi hari imidugudu ubona ko umuriro utaragera mu mazone ingo nyinshi bagifiteho ikibazo ariko ku cyizere cy'uko ibyo bikorwa remezo bikomeza kugenda bikwirakwizwa n'abo baturage tugenda tubereka uko bigenda bibagezwaho dutegereje twihanganye ko nabo imidugudu umuriro uzabageraho ikibazo cy'abaturage bataregerezwa amashanyarazi kikaba kigaragara hirya no hino mu karere ka Kirehe ngo gusa iki kibazo kikaba kizakemurwa muri gahunda ya leta imyaka 7 NST1 nubwo asigaye igihe gito ngo imyaka 7 irangire igikomeje gutera impungenge abaturage batarabona ibyo basezeranyijwe.